Eka nongere mbahe ikaze mu kigano cyacu ho tugiye kureba ku ishusho ndetse n'isura by'akarere ka Nyarugenge ntabwo dutinda muri byinshi muratwihanganira twatinze bitewe n'akazi kaba katoroshye ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali ndetse n'akarere ka Nyarugenge gaherereye muri uwo mujyi babarimo baratwihanganira cyane kugira ngo tuite dukomeza n'ikigano cyacu bwana Emingo ha ikaze murakoze cyane. Yes, ndi kumwe na Emingabo nziza rero akaba ari umuyobozi wa karere ka Nyarugenge. Mwahaye ikaze muri studio za BTN TV. Akazi ntago kaba kaboroheye. Ntabwo kaba koroshye ariko niko twatumwe. Tugomba kugatumika. Kugatumika na mu gitondo mu wamukazindukiyemo. Muratwihangane rero twatinze ariko ngira ngo iminota dusigaranye turayibyaza umusaruro hari byinshi abanyarwanda bakeneye kumenya cyane cyane bijyanye n'akarere ka Nyarugenge mu mbere y'umuyobozi. Ego nibyo. Hanyuma twihuta cyane hari ingingo muri na video babonye hari bijyanye n'imiturire ndetse no kubakira abatishoboye muri gahunda ya SCAT. Ubundi muri make bimeze gute byifashe gute kuri iyo ngingo? Murakoze cyane. Gahunda ya SCAT nk'uko mwabibonye ngira ngo hari umukecuru waberekaga uburyo yanezerewe cyane kubw'inzu yari arimo. Yego. Ni uburyo bugezweho cyangwa se nk'umujyi wa Kigali twiyemeje gukoresha cyane cyane mu kubaka no guteza imbere imiturire turwanya imiturire yabayeho mu gihe kirekire cyane cyo hambere. Aho usanga hari inzu nyinshi zubatse nabi ziri umuntu yatabura kugereranya ni mvugo bakoreshaga kera nyakatsi aho usanga umuntu adashobora no kujyamo ngo aryamemo abona umwana abona aho aryama umushyitsi abona aho yaryama hateye nabi aha twavuga mu bice bitandukanye mu bice bya za Gitega mu bice bizengurutse kiriya gice cya Mpazi hakurya muri Kimisagara hakuno muri Rwezamenyo ndetse n'ahandi no mu duce dutandukanye tuzi hasanzwe hatuwe nabi turifuza rero ko guteza imbere imiturire yaho hubakwa inzu zigeretse kandi inzu zifite ibyangombwa by'ibanze bishoboka hanyuma abaturage batuye aho ngaho muri icyo gice dufite gahunda y'uko ari abaturage bagomba gukomeza gutura Kigali bayishimiye kuko banayibayemo nubwo bwose bari basanzwe batuye nabi ariko bafite amahirwe yo kugira ngo bahature neza kandi bature mu buryo burambye bubereye ijisho bubereye ubuzima bwabo. Ikindi cya kabiri ni uko bijyanye n'imiturire ijyanye n'imiterere y'ahantu ubwaho muri Kigali cyangwa se muri Nyarugenge by'umwihariko dufite igice kinini cyane kigifatwa nka manegeka ariko bitewe n'ubutumburuke ahantu hahanamye ukuntu ziriya nzu rero akenshi zari ziriho wabonaga ziri kuri muri biriya bice cyane iyo imvura yabaga iguye abaga udafite icyizere yuko iriya nzu iri bugume hariya ni kenshi rero wabonaga hariho impanuka zishobora kuba zaturuka ku miturire itewe n'imiturire mibi ku buryo inzu yashoboraga kuba yagenda rwose aha rero nanone birakemura ikibazo cy'imiturire ijyanye n'imiterere y'ahantu ku buryo muri biriya bice byose dushobora kuba turamutse turangije iyi proje nk'uko twayiteguye bizatuma Kigali isa neza Kigali ituwe neza kandi bijyanye n'imiterere yaho ahangaha rero tukaba ari proje tugiye gutangira muri uyu mwaka w'ingengo y'imari tuzahera ku mazu make bijyanye n'ubushobozi ariko nanone turakangurira n'abashoramari gufata moderi cyangwa se uburyo bw'imiterere yari amazu ku buryo bashobora kuhagura nabo bakubaka muri ubwo buryo bijyanye n'iriterambere SCAT rero ni inyito y'amahanga ariko ni uburyo bw'imiturire bujyanye na tekinoloji bugezweho yego izasanga rero inzu imwe yonyine ifite ubushobozi bwo kugira mu miryango igera kuri 15 kandi ku buso butoya ijya hejuru ni uburyo bwiza rero bizagira akamaro cyane abahatuye bafite imitungo bafite ubutaka kuko ni uburyo buzakoreshwa wowe utanga tukubarira agaciro k'imitungo yawe ugahabwa agaciro k'imitungo yawe mu mazu azaba yubatswe aho ngaho hanyuma ugatanga ubwo butaka ukubakaho iyo nzu ugahabwa inzu zamaze kubakwa ugahabwa inzu yazirarangiye hanyuma kugira ngo wenda abandi bazajya gutuzwamo bizagendera ku kini bihe byiciro muzibandaho kugira ngo abantu batuzwe muri ayo mazu mbere na mbere ibyiciro bizibandwaho cyane n'abahatuye banyiraho yego
nibo ba mbere bagomba kuzaturamo kuko azajya atanga ubutaka nibyo n'agaciro k'imitungo ye hanyuma ahabwe ingurane muri ayo mazu abandi nabandi n'uburyo bugorohereza abandi batishoboye cyangwa se bafite ubushobozi buke kuba yagura n'inzu muri iyo muri izo nzu zizaba zubatswe akaguramo icyo nakwita nka unit cyangwa nayita inzu nuko atari inzu yihariye yose ngo agure icyakizu cyose uko kingana kirimo gishobora kujyamo imiryango 15 ariko ashobora kugura igice kimwe yego ku buryo kizaba gihendutse usanga kifite miliyoni 8 gusa akaba ifite ibyumba bibiri ifite salo ifite douche na toilette ifite igikoni nahantu heza cyane yego hanyuma muhona abanyarwanda bazabyitabira kurikije uko n'ubu bujya nko umuntu ajya gushaka inzu kumva arashaka bati ndashaka inzu iri mu gipangu ya yonyine bizoroha cyari uburyo bizabyubatsemo ku buryo buri muntu uri wazabwa ati mfite nta gushidikanya mbere na mbere urebye aho abantu bari basanzwe batuye ibyo byonyine ubwabo byakubwira ko bifuzaga gutura heza harenze aho bari bari kuko aho bari bari muri bera bicu bwabyo ni habi icyakabiri abantu bamaze kugenda basobanukirwa ariko n'utari wasobanukirwa azabyumva kurushaho gutura mu nzu nini udafite umuryango uyituyemo ubwabyo ni igihombo ni byiza rero ko bakoresha inzu igukwiye byanye no mujyi kuko tuzi benshi aha muri uyu mujyi wa Kigali usanga aba mu cyumba kimwe cyangwa se agafata icyumba kimwe akagica bamwe bagashyiramo amarido barangiza akaryama hari ikabasara rero tugomba kubaho mu buryo bujyanye no mujyi ibintu byo kugira inzu nini ukamara ukwezi utazi n'icyumba utunze n'ikibamo ntacyo bimaze tugomba gutura mu buryo bujyanye no mujyi kandi umujyi ukakira ibice bitandukanye by'abanyarwanda kandi hanyuma reka tunyereke noneho ku bijyanye n'imibereho myiza y'abaturage mu karere muyobora imibereho myiza y'abaturage umuntu yifashe gute ubwo harimo ibi byinshi bigiye mu buhinzi harimo ubworozi harimo harimo amavuriro ibyo byifashe gute ni iki mushima mu karere ka Nyarugenge muri rusange imibereho myiza y'abaturage mu karere ka Nyarugenge iri ku kigero cyiza ariko nanone cyane ubwo mvuze nko kugira cyiza iyo dufashe mu mibare usanga nk'abatuye Nyarugenge mu bihumbi bigera bisaga 288 bihatuye mu buryo buhoraho kuko ishobora kugendwa n'abasaga miliyoni n'igice ariko 288 akaba aribo batuye hafi 83 nibura n'ibice 6% n'abantu tubara ko badakennye ntabwo ari abakene ariko ugasanga nibura ahagera kuri miro kuri percentage ya 4.6% nibo dufata nk'abakene cyane abakene cyane extremely poor gusa tukagira nanone n'abakene muri rusange bari ku kigero cya 11.8% bigaragaza rero ko turacyafite urugendo kuko turifuza ko tugira umujyi mwiza utuwe kandi n'abarimo bishoboye ku buryo twifuza ko mu gihe gito muri vizio yacu ya mu cyerekezo cya 2024 muri gahunda ya guverinoma y'u Rwanda dufite nibura nuko iki kinyuranyo kizaba cyamaze kuvamo dutuye neza ku bijyanye n'ubuhinzi ntabwo yenda twavuga yuko muri rusange ubuhinzi ari cyo gitunze cyane Nyarugenge kuko nibura usanga abakora ibikorwa by'ubuhinzi bingabangana na 17 muri Nyarugenge ariko ugasanga kenshi abantu ibintu bibatunze cyangwa bacungiraho cyane mu mibereho yabo harimo ubucuruzi ubucuruzi bwa buri munsi tuzi buri nko kuri 25% hari n'ibindi bikorwa bitandukanye bakora bitari iby'ubuhinzi bakora imirimo itandukanye abari muri za serivisi amahoteli ndi ze biri kuri ikigero cya 20% naho nk'abakora mu nzego za leta mu bigo bya leta bari ku kigero cya 12% usanga rero muri rusange abantu barimo barakora ubuhinzi nubwo turi kuri 17% aribyo bitunze abaturage ba Nyarugenge usanga akenshi byibanze muri biriya bice by'icyaro nk'igice cya Mageragere ni igice kinini cyane ndetse
mu mirenge 10 y'akarere ka Nyarugenge mageragere hafi ifata 53%. Ni gice rero kirimo ubuhinzi byinshi. Ahandi ni mu gice cya Kanyinya hakurya hari yawerekeza za Shyorongi ndetse no mu gice cya Kigali ugaruka mu bice byahoze ari byo bitagaza kera za komine za Mwendo komine Mwendo ni gice cya Rwesero muri cyo gice muri Kigali naho na gace niho hakorerwa ubuhinzi cyane hamwe na mu gice cya Nyamirambo muri rusange ubuzima ntabwo umeze nabi ariko nanone kenshi nuko abarimo nkuko twabivuze usanga bari mu abari mu bucuruzi benshi bari mu bucuruzi bumwe buciriritse abandi bakaba mu bucuruzi bwe buzamuye cyiza ariko icyo twifuza ni uguteza imbere ubucuruzi ndetse n'abandi bakoze ikimwe nuko mwagiye mubona gahunda zitandukanye nka Nyarugenge yagiye ikora kubaka amasoko afasha abariya bakoraga ibikorwa by'ubuzungu zaye mu hirya mu mujyi wa Kigali ariko bigamije cyane kubaka ubushobozi bwabo no kubabwira ko nubwo bwose bakoraga ibyo bifitemo ubushobozi bibitse mu bushobozi bwatuma batera imbere ariko ku rundi ruhande bijyanye na gahunda yo kugira kiganye kandi so ikeye yego cyane ko ari Kigali igendwa n'amahanga ntabwo rero ubucuruzi bwabumeze kuri ya bwabuhesha agaciro Kigali nyayimo ubwo twaheze tujya no kuri ikibazo cy'abazunguzayi mu mujyi wa Kigali mu by'ukuri Nyarugenge iherereye mu mujyi wa Kigali umuntu ashaka yavuga ko ari nka yo capitale n'ubundi y'umujyi wa Kigali niko bimeze niko bimeze niho hantu hambere hagendwa n'abantu badasanzwe bayituyemo birumvikane naho abantu bumva ko bashobora kuba babonera amaramuko yaba ari ubyutse nta kandi kazi afite yateguye akaba ati ningera muri Nyarugenge byose ndahakura umurimo ikibazo cy'abazunguzayi magingo yakifashe gute ko ari ikibazo kimaze kunanirana kuko uko buri muhanda ntabwo ushobora gutera intambwe utabonye umuzunguzayi ku ruhande rumwe hajyaho n'ibihano bikakaye binareba na ba nyiri ubwite bagurira ariko nabyo bisa nkaho byagiye byibagirana urakoze cyane reka ntabwo iki kibazo cy'ubuzunguzayi cyangwa se ubucuruzi bwo mu kajagari ntabwo ari icy'ubu nubwo cyabayeho ariko ntabwo kizahoraho impamvu nuko ku ruhande rumwe ni ikibazo tubona ni ibikorwa cya mbere bibangamiye umutekano w'abatuye n'abagenda yego Nyarugenge cyangwa se umujyi wa Kigali icya kabiri by'umwihariko ni ikibazo ubwacyo kiri mu bucuruzi ubwabyo bunyuranyije n'amategeko kuko bufite naho buhuriye no kwangiza sekiteri y'ubucuruzi cyangwa se abacuruzi ubundi basanzwe babikora mu buryo bwaheje amategeko kuko ubwabyo bagenda mu muhanda biruka bacuruza bagurisha nta n'imisoro bashobora gutanga bibangamira nanone n'abari bacuruza basanzwe babikora kandi babikora byemewe kuko bo banatanga n'imisoro bibaka igihugu ikabasha no kugenda idufasha kubaka ibikorwa n'ibindi byose by'ikwirakwizwa cya gatatu ubwabyo birimo ubucuruzi buri mu mwanda kuko bushobora kugira ingaruka ku buzima bw'abaturage ariko nanone tugomba guhangana nabyo gusa atari uguhangana nabyo mu buryo bw'imbaraga gusa cyangwa se kubirwanya kuko dushyizeho ibihano byinshi yego mbere na mbere hagomba kuba impinduka mu mitekerereze no mu myumvire iyo uri umucuruzi iyo uri umuguzi ukajya kugura ibintu byanduye bifite umwanda ziri ku muhanda zagiye mivumbi by'umwihariko muri iki gihe turi mu bihe bigoye cyane bya COVID-19 ni uburyo bworoshye bushobora abantu barwara indwara zitandukanye kubera umwanda ariko noneho byanahinduka n'inzira yihutisha kwandura za COVID gusa hari impinduka igomba kuba mu mitekerereze n'ibyo nabwiraga yuko umuntu agomba kumva yuko ari amakosa icya kabiri ari ibintu bitamuhesha agaciro nk'umunyarwanda ko ubundi abanyarwanda tugerageza kwiha agaciro usanga no mu bindi bihugu birwa bagenda barya ku muhanda ariko umunyarwanda agenda arira ku muhanda kirazira ni ibintu bitari by'u Rwanda niko kenshi dukunze kubyita ntabwo ari imyitwarire ntabwo ari iby'iwacu ntabwo ari ariko n'ikindi turwa dushakisha uburyo dufashe bino byiciro bijya
muri uwo muhanda hashyizweho amasoko yubatswe kugira ngo afashe biriya byiciro bitishoboye bijye mu bikoreramo muri uyu muri iyi minsi turimo kubakura muri iyo mihanda tuberekeza ariko tubereka yuko banagomba no kwishyira hamwe bagakora gusa hariho nabyita ko muri iki gihe cyo guhangana na covid ho habayeho kwiyongera kwabo yego mu muhanda ariko kenshi ugereranyije uko byari bimeze bashatse kujya mu muhanda kugira ngo bacururizemo ariko kenshi basubikisha uburyo babona abaguzi rimwe na rimwe biterwa n'uko hari ibintu byinshi bagenda bareba gusa icyo twabwira ni kimwe nuko uyu munsi duhagurukiye kugira ngo tugabanye ibikorwa by'ubucuruzi butemewe baba babigura bagura muri ubwo buryo turabahana turaza kujya tubahana muzabona kenshi nibaramuka abo tuzafata muri iyi minsi ariko twabagira inama cyane yo gutandukana nabyo bana ikindi aba bacuruza mu kajagari kugira ngo bajye hariya hemerewe gucururizwa ko mu myaka ine ishize yose nyuma yo kubaka ariya masoko bayahawe kuyakoreramo batanishyura ni amahirwe rero babonye ikindi ni uko urugamba nk'abanyarwanda gufatanyiriza hamwe ntabwo bikwiye kubasunika kuko turifuza ni byiza turifuza kubashyira hamwe bagakorera hamwe turifuza kubona ubushobozi bashakisha abafatanyabikorwa nibura ukagira basanga bakorera hamwe ukaba zamura imbereho yabo turifuza yuko ibyo bamaze kubona bike batabitakaza kuko nka biriya byangirika niyo ubifasha tiya mu mihanda nta handi wabijyana uretse kubishyira mu mwanda nyine kuko biba ari umwanda ushobora no gutera abantu ibibazo turifuza rero yuko ubuzima bwabo buba bwiza kandi turifuza ko dufatanyira urugamba bakabyumva kuruta kumva yuko babihanirwa hanyuma ikindi tugakomeza kubegeranya kubashyira hamwe bakabasha gukora mu buryo bwiza kandi bunogeye abanyarwanda yego ngira ngo ibyo birumvikanye neza cyane ndagira ngo ikindi wenda nshangireho ku bijyanye n'ubuvuzi ubuvuzi ibikorwa remezo byo birahari ariko se mu bijyanye n'ubwisungane mu kwivuza muhagaze gute mu karere ka Nyarugenge murakoze cyane bijyanye n'ibikorwa remezo nk'uko wari ubivuze birahari bitandukanye kandi turakomeza kubishyiramo imbaraga n'uyu mwaka dusoje huzuye ibitaro byiza biri ku rwego mpuzamahanga biri ku rwego rubereye abanyarwanda ni n'icyiciro cya mbere biri hariya i Nyamirambo mu gihe gitoya serivisi zitandukanye z'ubuvuzi ziraba zitangirwamo kandi zigezweho ubu turi mu gihe cyo gushyiraho abakozi bazabikoreramo uretse ko n'ubu hari serivisi zimwe na zimwe zitandukanye zijyanye ni gahunda igihugu kirimo turimo kubitegura ku buryo mu gihe gitoya bizaba bitangiye gukora ariko tunateganya no kuzabyagura hari n'ibindi bikorwa bitandukanye yaba poste de sante ibigo nderabuzima dutegura kubaka muri uyu mwaka hari n'ibyo tujuje mu bice bya za Rwesero cyane cyane mu bice byiganjemo iriya midugudu turimo kubaka ntangarugero ndetse inagamije no gukura ubuzima gufasha barimo abo dukura hirya no hino mu manegeka barimo dukura hirya batagiraho bacumbitse aho hose mu bice mu midugudu hari iriya za Karama muri Kigali hari muri Rwesero nanone muri Kigali muri sekiteri mu murenge wa Kigali hari muri Rugenda bari Mageragere mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali aho hose turagenda tuhashyira amasaha health post na health centers zima kwivuriza ubuzi bwihuse n'uyu duteganya kubaka nko muri centre nko muri Karama IDP Model Village turateganya gushyira inyubako nziza ifasha abantu izafasha ababyeyi bahariya mu buryo bwo kwivuza batagiye kure ni n'ahantu harimo kugenda hatera imbere mu bikorwa mu miturire gukora ibura mu gihe gito turateganya yuko haba hatuwe cyane kandi kwishyira amazu agezweho muri uyu mwaka utaha muri uyu mwaka turimo fete ku bijyanye rero na mituelle de sante
uyu mwaka by'umwihariko umunyarwanda ari wese wishyuye mituelle de santé ahita atangira kwivuza bitandukanye n'ibihe bishize naho byagusabaga kwishyura ugategereza ukwezi ubuyobozi bukuru bw'igihugu cyacu bwahisemo yuko ari uko bigenda kugira ngo abantu bashe kwishyura kandi babone serivisi z'ubuvuzi gusa nanone n'igihe dukangurira buri wese kugira ngo yishyure ifate nkuko utekereza ibyo kurya kuko buriya bwisugane mu kwivuza nabyita yuko ni intwaro imbere na mbere ufite yagufasha kurinda ubuzima bwawe umuntu yanayitekereje mbere yuko arya cyane mbere yuko utekereza kurya ibyo kurya mbere yuko utekereza gukora icyo aricyo cyose mbere yuko utekereza kumva kunyota kwishushobora kujya mu kabari uvuye gukora ukaba wakwigurira icupa wagatekereje mituelle de santé turagira ngo rero tubakangurire kwihutira ku kwishyura mituelle de santé turi ku kigero kitari cyiza kitari cyiza kuko nibura tugeze kuri 50% ariko 50% yindi sigaye turifuza yuko iba yamaze kurangira no kwezi kwa munani abanyamujyi bakagombye babufata iya mbere ariko birababaje kubona uri umunyamujyi usa ubuzima bwo mu mujyi uko bumeze ukaba ari wowe uri inyuma ntabwo bikwiye cyane ntabwo bikwiye kuturanga ikindi yenda hari usanga nk'aye bya byiciro byinshi bikora ibikorwa bya buri munsi bagakwiye kuba bizigama bumva yuko bafite gahunda yo kwizigama kugira ubwizigame atari ubwa mituweli gusa ahubwo n'ubwizigame bushobora kubafasha mu gihe kizaza amasomo twakuye muri covid cyangwa n'ubu tukirimo tugihangana nayo nuko twabonye yuko abantu benshi bakoraga bafite ibikorwa bitandukanye byoroheje bahise bayihura n'ingorane zikomeye cyane bitanga umugogoro ukomeye cyane kuri leta y'u Rwanda mu gushakisha uburyo bwo kubatunga ariko rero ni isomo ryakwiye kubigisha ngo mbere yuko ntekereza kujya mu kabari twa tubari twiriwe turwana natwo tubabuza kujya kunywa mu tubari kuko by'umwihariko turi mu gihe cyo kurwanya guhangana na covid yagakwiye gutekereza kwizigamira kugira amafaranga yizigamira akagira konti ashyira amafaranga azamutunga mu bihe bigoye ariko akananone agatekereza ku buzima akamenya yuko azarya ari uko ariho agashaka mituelle de santé kuko ni uburyo bwiza bworoshye kandi bworohereza buri wese kwivuza nta kimugoye turasaba rero buri munyarwanda wese aho ari mu isibo mutwara sibo ntakwiye kwicara ngo asinzire abone umuturage ashinzwe atarabona ubwisungane niko bavuga abajyanama b'ubuzima niko byakabaye kuko buri mujyanama w'ubuzima afite umubare w'ingwa akurikirana buri munsi kuko nibura dufite abajyanama b'ubuzima bagera kuri 4 kuri buri mudugudu akagira ingwa akurikirana buri munsi aho hose turi mu rugamba rwo gufatanya n'izo nzego guhereye hasi kugera kuzamuka kugera ku rwego rw'akarere yuko tubona ko buri munyarwanda wese uri mu isi uri muri Nyarugenge yakagombye kuba amaze kugira ubwisungane mu kwivuza mituweli yabwishyuye kandi yiteguye kwivuza yego ndumva naho ngaho tunyuzwe neza cyane hanyuma reka tugamyarukiye no ku bijyanye n'imihanda ubwo ni ibikorwa remezo harimo imihanda ndetse n'amashanyarazi ndetse n'amazi muri icyo gisata noneho ni iki wa mugeze umaze kugera muri Nyarugenge icya mbere muri rusange muri gahunda yo kugeza amazi meza ku baturage Nyarugenge ntabwo navuga ko duhagaze nabi ariko nanone ntabwo tunezerewe kuko twakagombye nibura kugera ku 100% ariko nko kugeza amazi meza ku baturage turi kugera cya 96.9% gusa mu gihe gito cyane tuzajya kugera muri 24 ibyo byose byararangiye ariko mu gihe kitarenze nibura mu gihe cy'imyaka ibiri gusa twakagombye twese kuba biraba ari 100% muri Nyarugenge cyane rwose ikindi nko ku muriro w'amashanyarazi uburyo abantu bawukoresha babasha kugera ku bantu turi ku kigero cya 81.3% iyo tugiye nko bindi bikorwa remezo nk'imihanda usanga nk'imihanda isanzwe duhuza turi ku kigero cya 59% bivuze ko tugifite akazi kenshi kuko usanga dufitemo ahantu henshi mu bice by'ibyaro cyane cyane iyo twerekeye muri Kanyinya muri Kigali no muri za Mageragere hari ahantu henshi tugomba gushyira imihanda nanone kandi nk'imihanda ikoze neza cyangwa se kaburimbo nanone twakagombye kuba turi
ku kigero cyo hejuru ariko kugeza uturacyari hasi uretse muri ibice by'umujyi wa Kigali hagati muri Nyarugenge yego niho turi ku kigero cya 33% gusa turifuza yuko uko ubushobozi bigenda buboneka nk'igihugu tugomba gukomeza kugenda twiyubaka hari imihanda myinshi twagateganya kuba yakorwa nibura muri iyi myaka nk'ibiri cyane nk'imihanda ishobora kuduhuza n'uturere bikorohereza imihahiranire yego nanone bikanafasha n'imisaruro ituruka ku isoko mu buhinzi kugera ku isoko nko mu mihanda yerekera muri Kigali mu murenge wa Kigali ndetse no mu mihanda yerekera mu gice uvanye muri Nyamirambo yerekera muri Mageragere imihanda izaduhuza na Kicukiro ikaduhuza n'akarere ka Bugesera yego imihanda myiza kuko ni n'igice kirimo ubuhinzi ariko kirimo n'ibishanga bishobora guhingwa nanubu bihingwa byaza umusaruro ariko nanone turimo gushakisha uburyo bw'ikoranabuhanga bikomeza kuzamuka kuko nka video mwabonye uburyo bwo kuhira imyaka mu buryo bugezweho turifuza rero ko tugenda tubyaga uko rero tubyagura niko bizamura umusaruro uko bizamura umusaruro niko ikeneye kugera ku isoko mu buryo bwiza turifuza rero naho gushyiramo imbaraga cyane ikindi nuko nanone bijyanye n'imiturire y'akarere ka Nyarugenge muri ibi bice cyane birimo amanegeka twifuza kugira hari amasite yo gutura atandukanye mu gice cya Mageragere ndetse na Kigali twamaze gukora nandi turimo gutunganya muri ingengo y'imari uburyo twifuza ko abantu bimuka muri twa duce tubashyira mu kaga bakajyana ubushobozi bwabo babushyira ahantu heza na izewe ushobora gutura kandi ugatekana ubuzima bwawe wizeye ko butari mu kaga rwose turashyira ingufu kandi turizera ko bizagenda neza ibindi ni ibice by'imihanda ya kaburimbo tugenda dushyiramo igice cy'umujyi wa Kigali nk'agatare project Miramurayizi hano mu gice cya Nyarugenge n'ahantu nanone turimo gushyira imihanda myiza ya kaburimbo hagati ku buryo ari igice cy'ubucuruzi kigomba gutera imbere mu buryo bworoshye washyiramo amayetaje ugakuramo twa tuzu twashaje kuko ni ngombwa kuzana ibikorwa remezo kugira ngo bize bikurikiwe n'izindi nyubako ahandi nanone turimo gushyira ingufu mu bijyanye na ibikorwa remezo ariko bizamura nanone imibereho myiza y'abaturage ni nko mu kubaka amasoko yego mu myaka itambutse ishize nk'ibiri habayeho gahunda yo kugira amasoko amwe ashyirwa mu bigo mu maboko y'abikorera kugira ngo ave mu maboko ya leta abashe kubakwa mu buryo bugezweho ndumva mu gihe gito cyane kingana no kwezi hari isoko rya hariya mu rwezi amenyo ibyo bitanga ni isoko rya Nyamirambo yego bivuze ko ryatangiye kubakwa umushoramari wari guze wahaguze agiye gutangira kubaka ameze neza ikindi hari amasoko ya za Kimisagara mu mwaka utaha nayo batangiye kubakwa niko gahunda iteye ndetse no mu gice cya Biryogo aho ni ahantu tugomba gushyira imbaraga kugira ngo Nyarugenge ikomeze igire ibi gicumbi cy'ubucuruzi nk'uko ari nako bimeze ikindi nanone ni uburyo bwo gukomeza gushyiraho inyubako zigezweho zijyanye n'igihe kandi zorohereza ubucuruzi ariko dufatanyije n'abikorera hari ibice bitandukanye hano mu mujyi wa Kigali ibibanza byagiye bigurwa ndetse hari n'ibindi bice biteganijwe gushyirwamo nka shopping malls inzu nini z'ubucuruzi biteganijwe nanone turi mu rugamba rwo gushaka abashoramari bashobora gushyiramo imbaraga zabo bakabikora cyane tugize amahirwe twabona abanyarwanda ariko niyo bibaye ngombwa gutera intambwe yo gushaka abanyamahanga bashobora kuzana tekinoloji n'inyubako nziza bafite ubushobozi ikindi hari ibice bitandukanye hari nka gahunda yo kubaka gare igezweho igice cya Nyabugogo twifuza yuko mbere na ni gare ya Nyabugogo ni ukuyabuwedinga mu buryo bugezweho mu buryo bwiza iyo nayo birimo bigeze hari igishushanyo mbona twabonye bimeze nk'aho hari hazaba hari nk'amazi ni igice cyo hepfo hari igice giteganijwe kuba cyajyamo amazi atunganywa ariko hari nanone umushinga wari uhari wo kugira ngo habe yashyizwe iyo gare kandi igezweho ikubakwa mu buryo bugezweho iyo urebye mu bindi bihugu usanga kenshi hariho
usanga inzu ziri hejuru y'amazi. Yego, yego. So hari technology zigomba gukoreshwa mu kugira ngo twubake Kigali kandi igezweho iri ku rwego mpuzamahanga. Yego, urakoze cyane. Unyemerere dusoreze kuri ubujyanye no kurwanya COVID-19 mu karere ka Nyarugenge, dore ko muri aka karere mufitemo n'imidugudu iri muri kato bitewe n'uko wenda hagiye hagaragara abarwayi ba COVID-19 cyangwa se kugira ngo bakumire ikwirakwizwa ryayo. Byo mwifashe gute ku ndwara ya COVID-19 muri aka karere, nubwo kadashobora kuba kararamwo benshi bahatuye ariko kagendwamo benshi? Murakoze cyane. COVID-19 kimwe n'isi yose Nyarugenge birumvikana ko ahantu hagendwa cyane ndetse natuwe, hari uduce tumwe na tumwe twatugoye byagiye bitugora. Hari ibice muzi byahindu twabihindura amazina yitwa mu itetero, ariko house yitwa Durban. Yego, hariya ni ahantu hateye nabi, hatuwe nabi mu buryo cyane. Navuga ngo hatuwe nabi mu buryo ntangarugero. So ni ahantu rero hacucitse, harimo imiryango myinshi. Uretse ko duteganya yuko mu gihe kiri imbere hashobora kuzaturwa neza mu buryo bugezweho, ariko ubundi ni igice cyagenewe ubucuruzi ku buryo hashobora kuzazamuka inzuzi zigezweho z'ubucuruzi. Ariko kugeza uyu munsi barahatuye. Ni ahantu rero hagoranye kandi harimo abantu bafite utuntu twinshi babamo. Uhitwa mu itetero, uhitwa mu ndatwa, n'imidugudu itandukanye murayizi. Niho hatugoye, hagaragaye abantu barwaye ndetse no kuyanduzanya biroroha. Biba ngombwa yuko tubashyira mu kato cyangwa se tubashyira muri gahunda ya guma mu rugo, tukabitaho kugira ngo tubashe gukurikirana abarwayi, tubashe kurinda abandura kwiyongera. Niko bimeze. Ariko muri rusange ahandi mu bice bitandukanye bigize akarere ka Nyarugenge, ntabwo iki cyorezo twavuga yuko cyari cyafata intera idasanzwe, kubera ko turimo gukora ubukangurambaga, ariko n'abaturage ubwabo bamaze kumva no gusobanukirwa uburyo bwo kwirinda, kabone nubwo tugenda tubonamo nanone abagenda barenga ku mabwiriza. Abo barenga ku mabwiriza ni ubukangurambaga buhoraho, ariko naho bibaye ngombwa bagafatirwa muri ayo makosa barabihanirwa. Ariko imbaraga nyinshi zigashyirwa mu kwigisha no kumva yuko urugamba turimo ari urugamba tugomba gufatanya, kandi mbere na mbere ari wowe ugomba kuba gufata iya mbere mu kwirinda, kuko wirinze wabasha no kurinda n'abandi. Niba wirinze kugashyira intera hagati ya mugenzi wawe, ni ukuvuga ngo uririnze kandi urinze uriye. Nicyo twifuza rero, gukomeza gushyiramo imbaraga, tunakangurira n'abaturage kugira ngo bubahirize amabwiriza agenda ashyirwaho n'ubuyobozi. Hari gahunda zitandukanye, ibikorwa bimwe na bimwe bitarafungurwa, twavuga nk'amashuri. Ni ukuvuga ngo turamutse tunaniwe, uretse na Nyarugenge n'igihugu cyose, tunaniwe gushyira mu bikorwa ingamba zihari zo kwirinda COVID-19, tuzikanga tunaniwe gutangira kwiga. Kandi icyo twifuza ni uko abana basubira gufatwa n'izindi ngamba. Hashobora no gufatwa n'izindi ngamba zirenze ziriho uyu munsi. Ikindi, hari nk'ibikorwa by'insengero nabyo yenda nabikomozaho gato. Uyu munsi byose bitarajya mu buryo busanzwe, ntekereza ko hari n'amabwiriza yanamaze no gusohoka yandi agaragaza nibura neza igenda zifungurirwa, zimaze kwitegura ko batagomba kurenza, ndavuga abafite ubushobozi buhambaye ntibagomba kurenza abantu 300 mu rusengero rumwe. Ariko nanone hagashyirwaho uburyo bw'ubwirinzi, birimo nkuru gushyiraho uburyo bwo gukaraba kandi bugezweho buzamara igihe kirekire, kuko uretse na COVID-19 n'ubundi twakagombye kurangwa n'isuku nk'abanyamujyi kandi by'umwihariko. Gusa ntitwakwirengagiza ko hari ibice udashobora gusangamo nk'imiyoboro y'amazi haca hafi aho ngaho ishobora kugorana. Icyo gihe bazakoresha uburyo busanzwe bwa za kandagira ukarabe n'indi miti yo kwisukura intoki yitwa za hand sanitizers, ariko tuba limite cyane ku mubare ushobora gukoreshwa, kuko uko ushobora kuzamura imibare udafite uburyo bwo kwirinda, niko ibyago byo kwandura birushaho kwiyongera.
ibyo rero tuzakomeza tubijyemo ariko by'umwihariko nk'isengero hari urwego rwashyizweho urwego rw'akarere inzego z'ubuyobozi bwite bwa zitegetse bwite bwa leta inzego z'umutekano izihagararira amadini azikorana kugira ngo zigende zemeza buhoro buhoro isengero zishobora gutangira gukora hashingiwe ku byagaragaye n'imyiteguro yabo ihagaze ariko nanone tukita kwaho urwo rusengero ruherereye n'ikibazo cya COVID uko gihagaze cyane ko iryo tsinda ryiyongeramo nanone n'abashinzwe ubuzima ku buryo tubasha kubona ngo ugereranyije niba aba bantu rusengero ruherereye hari mu kato ntabwo wakwemera gutangira niba rwigiranye cyane n'uri mu kato n'ahantu hari mu kato cyangwa se abantu bashobora kuva mu kato bakaba bajya hariya bakaba bateza ibyago byinshi byo kwandura aho ngaho ugenda wirinda ibi rero ni ukumva yuko mbere na mbere urugamba dufatanyije nk'abanyarwanda kandi se abaturage b'Inyarugenge n'abahagenda ko bumva kandi bakumvira ubuyobozi n'ibyo basaba kubahiriza kuko ni biri mu nyungu zacu n'igihugu n'abaturage hanyuma nk'akarere ubwo ni ikibazo cya nyuma n'ubundi turacyari kuri iyo ngingo yo kwirinda COVID-19 mukorana gute n'inzego zo hasi z'imidugudu ndetse n'iz'umutekano kugira ngo zifashe abo baturage dore ko zikunzwe nazo gushyirwa mu majwi ko wenda zihagararira n'utwo tubari usanga utwo tubari tuba dufunguye imbere yabo mu maso yabo icya mbere hari ibikorwa bibi binahesha isura mbi umunyarwanda cyangwa se undi wese ukorera muri iki gihugu cyacu kumva yuko abantu bari mu rugamba nkuru bafungura akabari ugatanga icyuho cy'uko abantu bashobora kwandura ni ibikorwa biteye isoni ariko nanone biragayitse kurenza igihe cyose umuyobozi cyangwa ufite kurebera bari abaturage umunsi ku wundi yaba ubuyobozi bw'ibanze nk'inzego z'umudugudu nk'inzego z'umutekano nazo ziri ku rwego rw'ibanze usanga bahishira ibyo bikorwa muri iki gihe turakorana n'inzego z'umutekano ariko tunakorana n'inzego z'ibanze muri rusange wabonaga umubare cyangwa se uburyo bwo kunyuranya n'ariya amabwiriza no kudafatanya ndavuga ikigero cy'ubufatanye kiri hejuru ariko harimo abagenda bakora aya makosa abo bose turabafata turabahana iyo inzego zishinzwe ubuyobozi bwo hasi kuri ba mudugudu na ba mutwara sibo utari tayari gukora no gukorera abaturage we turamukuramo ariko tukanamuhana ariko n'umuyobozi wafatirwa muri ibyo bikorwa we yahanwa birenze kuko uretse n'ibyo no gutakaza n'akazi yahanwa nk'umuntu urimo kugambanira abaturage ashinzwe kuyobora ntabwo ari byiza rero gusa by'amahire kugeza uyu munsi ntabari uretse abo twakuye mu nzego z'umutekano zirimo nk'abanyerondo twagiye dufata bahishiriye tukabahana bamwe ubu ngubu barimo mu maboko y'inzego z'umutekano ndetse hariho na ba mudugudu bagera kuri babiri twabonye bagaragaje iyo myitwarire itari myiza bigaragara ko bari bazi amakuru tukabashyikiriza inzego z'umutekano kugira ngo zikore n'iyankete muri rusange abantu bagerageza gufatanya inzego zakomezaga gufatanya kugira ngo dukomeze kwirinda kandi hari imbaraga zigaragara iyo bitaba ibyo ntabwo twari duhagaze uko duhagaze kuko mu by'ukuri nk'umujyi nka Nyarugenge irimo ibyiciro byinshi by'abantu bahagenda ntabwo byari byoroshye byari urugamba rukomeye ariko twagerageje kubyitwara mu kigabo mbonera umwanya wo kubashima ariko nagaye cyane abataritwaye neza kandi ntabwo tuzakomeza kudohoka nk'ubuyobozi icyo tubasaba bose ni ukuba ijisho rya mugenzi wawe kuko natwe nk'ubuyobozi ntabwo washobora kugenda urugo ku rundi ariko uyu muturage ari hariya ku rwego rwo hasi tubasha kuduha amakuru tujya twihutira kuhagera kandi barabizi yuko ntabwo tutarebera ntabwo turi babandi barebera biba ngo turekere nyirango uravuze ati rwa rugamba rukomeye n'ubundi ni urugamba rugikomeza dusoza noneho ni icyo ubwira abaturage bo mu karere muyobora ndetse n'abahagenda ko ari na benshi cyane dusoza ndagira ngo mbwire abaturage cyangwa abaturage ba Nyarugenge abatuye Nyarugenge n'abahagenda icya mbere ni uko dufite Nyarugenge uyu munsi dufite ni Nyarugenge twifuza yuko yarushaho gutera imbere haba mu bikorwa bigaragarira amaso y'abantu ariko nibura tujya ku buzima bw'umuturage kuko turifuza kubona Nyarugenge ituwe
ituwe cyangwa igendwa irimo abantu bifite bahinduye ubuzima bafite ubuzima bwiza bafite bakeye bari ku rwego ruteye imbere ku buryo tutakwifuza gusa kubona iterambere mu bikorwa remezo ariko nanone imbaraga nyinshi ziri mu guhindura gushyiraho ibikorwa bifatika kandi bishobora kwihutisha iterambere ry'umuturage cyane cyane kubona hakorera hajyanye n'igihe kubona umutekano nawo ni ingenzi ndetse tunifuza yuko mu gihe kitari icya kera Nyarugenge ko kwizabigaragarira izaba ari itanga ishusho ryiza ry'igihugu cyacu kandi murabizi yuko n'ubuyobozi hari ishusho nziza Nyarugenge itanga mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no ku rwego mpuzamahanga ikindi ni uko turateganya byinshi hirya no hino bijyanye no kuzamura imibereho y'abaturage haba mu buhinzi haba mu bikorwa remezo nk'imihanda haba mu bijyanye n'amashuri umunsi wa none turi muri gahunda yo kugabanya ngira ngo ntabwo nabikomojeho cyane mu byo nabanje kuvuga yo kugabanya ingendo zikorwa n'abana bajya ku ishuri ndetse no kugabanya ubucucike mu mashuri ndasaba buri munyarwanda wese aho ari ngo yumve ko ari umusanzu ukeneye kugira ngo tubashe kubaka aya mashuri turifuza ko mu kwezi kwa cyenda abana baba batangiye kwiga ariko dufite muri rusange ibyumba twari dufite nk'ibyumba 448 muri Nyarugenge twagomba kubaka 73 twamaze kubyuzuza icyiciro cya mbere ibindi bisigaye nibyo twatangiye kubaka harimo ibyo tuzakenera umuganda w'abaturage kandi turabona inzego z'urubyiruko inzego z'abagore abaturage muri quartier bose barimo kugenda tubashyira mu byiciro by'uburyo baza gutanga imiganda yabo ndetse nunaniwe no gutanga umuganda mu maboko aravuga ati nge simpari sinzaboneka ariko ntazi umusimbura mu byizi nibagende bakorera ibyo rero ni ibikorwa byiza binatunezeza iyo tubona hari ubufatanye bwiza hagati y'abaturage mu gukora ibikorwa nk'ibi by'imibereho y'abaturage ubundi wasangaga umunyeshuri muri Nyarugenge kugira ngo akore urugendo rujya ku ishuri ku rwego rw'igihugu wasangaga ari hagati ku rwego rw'akarere ka Nyarugenge wasangaga nibura mu ayena ari iminota 17 ubusanzwe ni ukuvuga muri rusange ariko ubundi ntabwo wakagombye kuba ugenda ibirometero birenze 2 utaragera ku ishuri ariko iyo urebye hose muri Nyarugenge ukareba n'uburyo amashuri yari yubatse wasangaga byagusabaga hagati nibura iminota 16 iminota 20 kugira ngo ugere ku ishuri gusa buriya Nyarugenge iri mu turere tugera kuri 5 twa mbere twakora urugendo rutoya abana bajya ku ishuri uyu munsi rero ni mubare ibyumba by'amashuri bigera kuri 448 bishya hiyongeraho 400 bishyashya muri uyu mwaka urebye mu gihugu hafi iyo ugiye kureba ibyumba tugiye kubaka kugeza mu kwezi kwa cyenda bizaba bingana n'ibyumba byubatswe mu myaka 10 ishize bivuze rero ngo hari ikintu gikomeye cyane tugiye kugabanya mu bijyanye n'ubucucike mu bijyanye n'urugendo abana bakoraga kuko ni amashuri aje akemura ibibazo bibiri bikomeye ingendo abana bakoraga ndende n'ubucucike bw'abana mu mashuri aha rero turizera yuko ikibazo kizaba gikemutse mu buryo burambye nibura mu gihe cy'imyaka 5 ko tuzongera kugira ikibazo cy'ubucucike bw'abana mu mashuri n'ingendo nyinshi bakoraga niyo mpamvu dusaba imbaraga z'abaturage wese mu bufatanye kugira ngo tubashe kugera kuri iyi ntego twiyemeje kugeza uyu munsi Nyarugenge yari iri ku isonga mu cyiciro cya mbere mu turere twose dufatanije nk'akarere ka niko kari kari ku isonga niko kasoje mbere mu kubaka ibyumba twari dufite by'amashuri bigera kuri 73 twubatse muri faze ya mbere mu kwezi kwa gatandatu gusa no kwa karindwi ibyumba 73 byaruzuye bijya hari ubu ngubu rwose umunyeshuri yajya makiga twari aba mbere rero turifuza yuko dukomeza kuba aba mbere isonga n'ibisigaye tukabyubaka kandi ubufatanye n'abaturage nibwo twifuza ndabahamagarira mwese kugira ngo dufatanye nk'ubuyobozi n'abaturage kandi tuzagera kuri byinshi abana dukorera n'abacu igihugu twubaka ni icyacu nta bidusiganya n'imbaraga za buri munyarwanda wese niwuze umwanya kuko uri umukozi wa leta ushobora gusiga utanze umusanzu wa mwana utakora gutora ufite icyo akora akaba yahaguruka
akajya gukora kariya kazi dore ko bana hari batari kwiga niko bimeze none hariho nabana batoya bakuze navuga bakuze batari mu ishuri uyu munsi kuko tutarimo kujya kwiga ariko bafite imbaraga abose ndabahamagara kugira ngo batange umusanzu hari runo rubyiruko twari dusanzwe tuzi ku izina rya Yose Volunteers badufashe cyane muri gahunda yo kurwanya covid no gufasha abaturage kubabigisha cyane cyane hirya no hino turabona muzangare no mu masoko nabo barimo guhuza imbaraga zabo kandi barimo gutanga umusanzu ukomeye cyane ndetse n'urubyiruko muri rusange aha rero ni imbaraga zizacu nk'abanyarwanda mu ngeri zose gufatanya kandi tubirimo nk'abaturage turizera yuko bizakomeza kugenda neza yego ngira ngo nibyo ngibyo ishusho y'akarere ka Nyarugenge twayumvise murakoze cyane turabashimiye dore ko aha ni mu rugo dore ko natwe buriya dukorera mu karere kanyu n'ukuri turabashimiye cyane kandi tuzahora tubashimira kuko nta gihe BTN itabaye hafi yacu nk'uko tuba hafi yanyu niko muba hafi yacu reka dukomeze dufatanye kandi tubashe kwereka abanyarwanda ibyiza igihugu cyacu kibateganyiriza ndetse tunarusheho no kubakangurira gufatanya no guhuza imbaraga mu bikorwa bitandukanye ndizera ntashidikanya ko iki gihugu tuzakigezaho twifuza nk'abanyarwanda yego murakoze cyane ubwo rero aha n'ubundi ni mu rugo muri sanga n'ubundi gihe indi shuro mwakwifuza kugira ibyo mugeza ku baturage muyobora ni karibu kuri BTN TV nari karere ka Rwanda kumwe na Bwana Ngabonziza imikaba ari umuyobozi w'umujyi wa karere ka Nyarugenge aho tusobanuraga ku ishusho y'akarere ka Nyarugenge nkeka yuko mwamenye byose cyangwa se mwumvise byinshi ndetse naho bageze mu byo bari ugenda bateganyiriza abaturage babo reka mbashimire cyane nifuriza abayisilamu muri rusange kugira umunsi mwiza wiraide ibiganiro bya BTN TV byo birakomeza murakoze cyane thank you so much